Karibu. Mira bite. Ni sawa sheri. Meze neza. Wiriwe uteze. Bon. Yego. Wewe? Nanjye niriwe neza nta kibazo. Amasomo menshi ko gukumbura nako kubakumbura mwese. Yego. Ariko nandi nari ndagukumbuye nuko nari nzi kuri ku ishuri ndavuga ati reka mbanze ndindira ndaza kuguhamagara nko mu masaha ari imbere. So nibazwa nyine gusubirayo. Ngiye gusubirayo. Shuri? Ko numva azokwicara. Ntabwo byoroshye ariko ndi hafi gusoza examen bizaba birangiye. Uyu nasoje examen twafata akagahunda tugasohoka basi tumaze iminsi turi pose uri ku ishuri nanjye ndi muri zagara zidahera. Nibaze ko nta nubwo ndakwakira neza mu rugo wasanga nyine utaranahamenyera birumvikana. Shaka kumenyera se si ibisanzwe ni ibisanzwe burya. Iyo ubonye nk'umukobwa nyine barya bavuga ngo iyo umukobwa yize ahantu hagaho umushyitsi. Oya aba umusango. Noneho shuri wanjye rero today n'ubundi mfite examen nk'uko mbikubwiye ngiye kugenda nyine basi ndakwinjiza zo gutegurira baby nyine zo gutegura bya nijoro sibyo. Nta kibazo. Nk'umukobwa nyine nawe ureba ikintu cyoroshye wategura turibuze gukoresha nijoro kuko ndakeka ndibuze gutinda. Akunda iki nyine ushobora guteka ugasanga ntabikunda. Akunda chips, akunda inyama. Nyine ibintu nawe uzi biryoshye arabikunda ntabwo bigoye. Ubwo ndahitamo chips mukore n'agasosi gake ku ruhande. Biba bihagije. Ariko uzi kwibuka hari n'amata bayazanye ndakeka. Arayanywa? Yego uzi kuyateka ashyushye ni sawa. Nta kibazo bitse ko nta kintu na. Ngiye kugenda. Kandi thank you. See you. Bye. Unira no kuri mbabarira reka ibintu byo kurangara iriga nyine no kuri mbabarira nyine biriya bintu nanjye sinzi ukuntu byaje basi mbabarira Unira iriga nyine nkubwiye n'ikintu njye nyikubona nahise mukunda. Nkunda ukuntu umeze, nkunda ukuntu utuntu twawe dukora, ukuntu witonda. Uri na mwiza no mu maso mukora. Kandi nuko nyine ibintu biba bigize ibya danje ako gusomana ntari. Kandi nta nubwo nagusomye cyane gutya ngo niko kantu kabaye turaka. Wafashije wamenye kuri insanga abyemeye kubera ko bashizemo force na ziriya zose basi mbabarira none ubikora iki nakubabariye oya nyine mbabarira kugira ngo tunaganire umeze neza nyine mu mutima ngira ngo nakubabariye kandi ukuri ngusabye imbabazi mbikora ku mutima. Okay, nta kibazo. Ntabwo nzongera gufasha ahubwo nose akajambo nashizemo kandi wakumvishe nyine ngenda kwikondera. Merci. Akuntu nyine njya nkubona uzi ko nagiye gusoma ariko amazi iminsi mbitekerezaho ukuntu ndi imirimo yawe nuko nigira ngo nkahita mbona ndimo ndagusoma. Nuko utabimbwiye nta munsi twigeze guhurira hariya hepfo kuri esikariye none mbona unyigizeho bizi. Erega mba nanga gusheri urumva yahita nawe mushwana nanjye tugashwana icyo kintu mba nanga. Ariko nk'ubu ngubu turi twenyine turisanzuye ubu noneho Cagiye yarahari. Cagiye yaragiye hafi nari mbizi ku isaha yagaruka. Ariko ubu ngubu yatonze ariko ntabwo nabimenya ntazobifata nabi. Hari kamera irimo nuzu n'ingi wiyubakiye
ndayizi yose nta kamera irimo. Abakobwa tuba tuzi ukuntu tubigenza, ugasanga afite amatwi hariya amwumviriza cyangwa amaso. Ngaho niyo wambabarira. Hari n'akobabariye n'umugenza. Icyo ndabihindura kuri none ubu ngubu wasobanuka. hano nyine nawe. Ngiye kugusoma noneho neza, sibyo ko wabimbwiye. I'm home. Baby. Happy. Where are you? Happy. Baby. Honey. Baby. Mba nagezeyo nje Ngeze Australia. Siko banyibagiza shiri wanjye neza neza. Shiri keza. Merci. Waryohewe cyane. Sezeranya, sezeranya, sezeranya. Ibindi gutegura icyayi ariko birangiye ushatse n'amazi. Thank you. Hari cheni? Oya nta kibazo. Kaze tugende. Mwihangane rero niba utaganye sinabashe nabuze umugati uyu munsi n'umuganda bakinze. Kariswa ibyo. Nari ngiye no kubaza. N'ubundi nta kibazo ko n'ubundi hari amasaha acagira tukarya. N'ubundi mu kanya. Kimeze neza, kiryoshye kabisa. Bofe meze neza. Meze sawa. Shani nyine mbanze nkubwire amasomo aragenda noneho negereje kama amanota asohoka kandi n'uguruka imyaka yatsinze. Kuraje kandi cyo gukonteza ufite umwanya. Erega buriya ntabwo ibintu byose nakunze cyangwa narwanye byose byancika ngo bikunde. Umera
wishimye. sorry. Nagukoze? Baby. Reba nkubwire. Uraniwe kunkunda njyenyine uzize urukundo rwawe. Uzize kuba utarankunda. Ngo umugizi iki? Umugizi iki we? Could you just respect me? Umugizi iki? Umugizi iki we? Urumwicanyi.